mugenzi wacu atewe icyuma ni ibintu bitabaje cyane ndumva nasoreza ngo makino ni nawe wamuhutaje watumye mugenzi wanjye wamutera icyuma. Aha ni mu murenge wa Nyarugenge ahabereye amano hagati ya saa moya ndetse na saa mbiri ngo nibwo umunyerondo ngo yakaga ibicuruzwa byabirimo gucuruzwa n'uyu muzunguzayi bakabipakira mu modoka gusa uyu munyerondo nibyaza kumuhira ngo kuko uyu muzunguzayi yaje guhita mutera icyuma uyu munyerondo ahita asiga ubuzima nk'uko aba banyerondo bagenzi be babidutangarije. Mugenzi wacu atewe icyuma ni ibintu bitabaje cyane ndumva nasoreza ngo makino twari turi mu kazi ko kurwanya akajagari tumanutse hano kuri tedemiri hano hepfo ya kamera gatoya iriya yo haruguru kuri tedemiri hari mugenzi wanjye wari uri imbere aramanuka yakumuzunguza ikarita yari irimo amavuta maje kuyimwaka asubira inyuma asanganira imodoka kugira ngo ayishyiremo karito ayishyira mu modoka aragaruka agarutse ngo dukomeze mu kazi murenge wa Nyarugenge avuga ati uyu mugabo mumuzane uri gukubita abantu bari mu kazi tumubaze icyo ari cyo kuko uwo mugabo yateye umugeri awuhushije mugenzi wanjye avuga ati mwe muri intera hamwe mukora ibi ngibi nkandi mukora ibi ngibi gute aravuga ati uyu mugabo mumufate muzana ahangaha urupfu rwa mugenzi wacu ruratubabaje cyane size ngizi ikintu kibabaje cyane ubu ngubu baragiye ntabwo tuzongera kumubona ni ibintu bibabaje cyane urupfu rwa mugenzi wanjye ndabona ari ibintu bikomeye cyane kubera ahangaha urebye akazi dukora nta kizere tuba dufite nk'umuntu aba afite famiye yaje aje guhaha ariko akaba apfuye gutya utuzi niba wenda hari nk'umuntu wamufasha mbese nta n'ubwishingizi tuba dufite mu kazi dukora kumanuka nambaye inifomo bafata umuntu w'umuzunguzayi bamwambura ibyo yari afite babijugunya mu modoka mu kubijugunya mu modoka arasubira inyuma asubira inyuma ahura n'umuturage uri kugenda amukubita umugere mugenzi wanjye dukora n'umutekano aramubwira ngo umwanira hamwe umwe mwamukora gutya uziko muri ntara mwe mwaje kwica abantu ubwo nibwo umugabo bita Rwakibibi ari we muyobozi wacu twe turi kumwe afashe uwo mugabo Rwakibibi ni Daso ni umukuru wa Daso ukorana na Daso ubwo ngubwo aramanuka ageze hepfo wa mugabo arasimbuka asimbutse abaragiye abafasha gufata undi hepfo afata umuntu uri mu kavuyo abukora mu mufuka bamutwara telefone mu kumutwara telefone baramufasha ati ntago ncika n'uwo ntwara telefone ubwo imodoka nayo yari irimo igenda buhoro buhoro ubwo ngubwo mu gufata wa undi bagenzi banjye baraza bene telefone ngo kibi kugira ngo batamukubitira mwaho ngo kubera ko cyari kivunge cyinshi babaga bo mu panaro nibwo ubwo bazamutse batera amabuye bateye amabuye bagenzi banjye bagenda batatana mu gutatana nibwo mugenzi wacu birukanse ko nyene nambaye n'inifomo ndagenda nyikuramo ndavuga kandi bagenzi banjye hano baherereye bamwe dukubitanira kuri Lagarete ariho bari bagiye ubwo umunyamakuru wa BTN TV yageraga ahabereye aya mahano uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Nyarugenge umunyamakuru wa BTN TV yamusabye kuba yamuvugisha ngo amusobanurire byinshi kuri iki kibazo gusa araruca na kuko nta kintu na kimwe yigeze adusubiza ibi bibaye mu gihe haherukwa nanone kumvikana ikibazo cy'abanyerondo bagize uruhare mu gucika ugutwi kumwe mu bazunguzayi ibi ngibi ubwo twavaga abazunguzayi bavugaga ko ngo nabo bazajya bihorera bisaba ko ikibazo kiri hagati y'abanyerondo ndetse n'abazunguzayi cyagakwiye kwigwaho ngo kuko ibi ngibi nibikomeza gutya bamwe mu banyerondo nk'uko babivuga ngo ntago bazongera kugaruka muri aka kazi umunyerondo basanzwe bakora urupfu rwa mugenzi wanjye rurababaje cyane nanjye ejo ninjye usigarijwe njye ntabwo ejo nzanagaruka mu kazi ahubwo ntabwo ejo njye nzagaruka mu kazi bazashaka undi muntu bashyiramo kuko nanjye ubwo ninjye bashigaje kubona ntapfa kugarukamo ni inkuru ya Imana Ishimwe Pierre mu ijwi rya Jehami Iradukunda ku bwa BTN TV mu mujyi wa Kigali harimo miliyoni 2,400,000 Kayonde yavuyeho hariya ari ubwo yabaga manager hakozwe audite nanone ya Rosine na Odas hariho miliyoni 24 zisanga izindi 13 zabanje zisanga izo ngizo izo kugeza isa nta kintu kirakora twakomeje twirukanka kuri arasi ntitwarekeye
arasi ntacyo yatumariye kugeza isaha kuva arasi yaduha umwanzuro mu kwa 12 ntakirakorwa yaduhaye umwanzuro ivuga ngo mwubahirize iyo audit iyo ngiye niyo mbogamizi dufite ubundi iyo ngiye kubiyobewe n'icyene wabo miliyoni zisaga 181 nimwe n'iz'abanyamuryango ba koperative Koduka ikora ubucuruzi bwa karoti bavuga ko zamaze kunyerezwa n'ubuyobozi bw'iyi koperative ngo ikibazo kikaba cyarashyikirijwe ikigo cy'igihugu gishinzwe kugenzura amakoperative ngo ariko kugeza na n'uyu munsi wa none bakaba bakibigendamo biguru ntege aricyo baheraho basaba ko nyakubahwa perezida wa Repubulika yakagombye kubatabara ngo ubundi bakaba barenganurwa utwaragowe twarashize turataka igitondo n'ikigoroba ariko ntabwo tujya dusubiza ubuyobozi bwagiye butubeshya kenshi ko iyo nyubako ihagaze miliyoni 131 ariko twaratunguwe aho bakoze gisibiritize aba gisibiri bagasanga ihagaze 131 urumva ni inyereza riteye ubwoba twarababaye cyane bihagije twaranyirijwe cyane bihagije inzozi zejo turaza abo zadutabara zikinjira mu kibazo cyacu ko twarenganye cyane kubona tunyerezwa miliyoni zigera ku 100 tukabona n'ubundi ntagikurikiranwa ari ubuyobozi buriho burakinga ikibabo ntabwo buri mu gukurikirana ikibazo nyine ukuntu bimeze n'ubundi n'ubwumvikane bwe bw'abayobozi kuko urabona igihe duherukira mu nama hari mu kwa cumi n'abiri ku itariki 30 arasiye iyo iraza itubwira gutyo itubwira yuko hari ugomba kwishyuriza miliyoni 19 undi miliyoni enye undi zingahe ntabwo bashaka kugira ute ntibashaka kubikora noneho hari n'ibindi bibanza twari twaraguze yari yibagiwe kubivuga batubwiye ko tugomba gukora inama tugafata imyanzuro y'ibigomba kuba dukora inama tuvuga ko ibibanza bagomba kubyigurishiriza bakaduha amafaranga yacu ibyo byose ntabwo babishaka ntabwo bashaka kubikora uko babaga ko ntabure wa mbere bamuhemba 70,000 asaba ko bamwuriza banga kumwuriza ibiciro ariko ndi ko ntabure wagiye abasaba bamugeza kuri 150 ntabwo wamenya ngo bagendeye kuki mu byagenze bite wakwibaza ukuntu umuntu wa mbere no gusina 100 yanditse abisaba bakarimwima ariko ndi yagera bagatama 150 urumva ni ikibazo ngo cooperative ari yabamwe nuvanga bari mu biro nibo nyiri cooperative abari hanze y'ibiro ntabwo bayifite uruhare twagiye kuri arasi hari mu mujyi kuri uri ukuriye amakoperative mu mujyi bita Francine twajyagaho buri munsi tukazindukirayo dusaba audit tuza kubasobanurira ko president turiho yavuze ko audit kuyikora ya leta ari miliyoni 30 aratubwira ngo ibyo ntibibaho aratwizeza ati rero nimugende ku biro tuzaza tuhabasange twumve ibitekerezo je yadusanze ku biro Francine aturemeshereza inama imbere y'ibiro yasize ategetse president wari uriho audit zirambitse ko azishyuza harimo miliyoni 2,400 Kayonde yavuyeho hariya ari ubwo yabaga manager ibyo ubwo nta n'ibyo yakoze bibaho haza kwimurwa undi mu president ajyaho hakozwe audit nanone ya Rosine na Odas hariho miliyoni 24 zisanga izindi 13 zabanje zisanga izo ngizo izo kugeza isaha nta kintu kirakora bimeze gute nuvuga ngo ribi ifashe icyo kirego ihita igihereza indirimbo indirimbo nayo ikifashe nayo ikagihereza indi sinzi uko bimeze aho gato ngiye nicyo kimbangamira rero icyo nije uko mbimeze mwabigeza kuri perezida byibura tugashira agahinda tukaba usibye kuba bari abanyamuryango b'iyi koperative bavuga ko iyi koperative yowe mu buryo bw'ikene wabo ubwikakaze ndetse no kuba abanyamuryango batahabwa ijambo muri iyi koperative na bamwe mu bari muri komite nyobozi babishimangira bavuga ko amafaranga bahawe nk'inkunga nayo ubuyobozi bw'iyi koperative bwayarigishije miliyoni 105 zarizo kudutera inkunga ngo twubake uruganda ruri Rubavu icyo gihe manarya na president bari bafite uburenganzira bwo kwigira kuri konti ubwo rero bararwubatse twebwe nk'abanyamuryango tubibonye dusanga uruganda ntiruhuye n'ayo mafaranga tukababaza ati se amafaranga yakoreshejwe gute bakatwereka ngo ni miliyoni 161 dushyira nk'umugenagaciro umugenagaciro twereka miliyoni 61 tukabaza ubuyobozi tese aya mafaranga mwatubwiye uburyo yaba yarakoreshejwe bakatubwira ngo hari imashini twatumye imashini twatumye ntiziratangira gukogwa mu by'ukuri ikibazo dufite uwo manager ateguye umushinga n'ikibazo uruganda ntirurakora icyo kibazo dufite tukagira ikibazo cy'umutungo ucungwa nabi tukagira ikibazo cy'abayobozi bahishira abandi rumaze ndwera 2019
ntiruratangira gukora ubwo akababaro dufite nk'abaturage uko ni president wa republika ni wadukemurira ikibazo nagiye kuri ni bushyashya amaze amezi atandatu n'ukuvuga ngo president ntago wamusaba gukurikirana umutungo w'abaturage wanyerezwe ngo bikunde n'ukuvuga ngo nawe abashaka ngo twongere twubikire dosiye utu umaze kunyerezwa ari uruganda ruhagarariye miliyoni ijana na mirongo inani n'imwe ariko bakoze expertise basanga ruhagaze miliyoni mirongo itandatu n'imwe turibaza miliyoni ijana na makumyabiri zaba zaragiye kumva ni ikibazo batugura ibanza mu ruhengeri tuhageze dusanga bidahwanyije na miliyoni mirongo itatu baziguze batugura i Bugesera ikibanza cya miliyoni zirindwi dusanga bidahwanye n'amafaranga turavuga ati rero ababiguze bisubize ku isoko badusubize amafaranga kugeza isaha twabaye amezi atandatu nta kintu baradutangariza mu gushaka kumenya amakuru y'amashirakinyoma kuri ibi bibazo byugarije iyi koperative Koduka igeze aharindi mukabiturutse ku micungire mibi twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bwa RCA batubwira ko tugomba kuvugana n'ushinzwe guhuza abayobozi n'itangazamakuru ibizwi mu ndimi z'amahanga nka PR tuvugana na Iranzi Denise ku murongo wa telefone ashimangira ko kino kibazo kizwi bafite uburenganzira koperative ni iyabo ijana ku ijana bafite uburenganzira bwo kuvuga ati uno muntu dukurikije icyerekezo koperative yacu irimo kuganaho ntabwo arimo kuyiyobora nk'ukuntu twebwe tubishaka bakamukuraho bagatora undi icyo dukora ni ukwemeza abatowe ariko batowe n'abanyamuryango ntabwo RCA yarishyiraho abayobozi ibi nibyo byatumye tuvugana n'iyo nkuru mediatrice uyoboye iyi koperative Koduka mu ijwi rye abanza kuvuga mu gatwenge agira ati hari amategeko kugenderaho dusubiza inteko rusange ntabwo twayanze rero barayisabye yego inteko rusange idasanzwe babisaba mu buryo bwanditse hari nanjye mbasubiza mu buryo bwanditse kububaza ibisabwa bijyanye n'itegeko uko tuyitumiza ntabwo babingaruriye rero ntabwo twanze kuyitumiza kandi n'ubundi tugiye kuyitumiza itumizwa mu kwezi kwa gatatu n'ukwezi kwa cumi ibijyanye n'iki kibazo cy'iyi koperative tukaba tuzakomeza kugikurikirana bitewe n'uko ubuyobozi bwatwijeje ko bugiye kwemerera abanyamuryango hagakorwa inteko rusange y'abanyamuryango iyo biteze ko izagaragariramo ukuri ku bijyanye n'imicungire y'umutungo w'abanyamuryango BTN TV mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi.